ariko uyu mubiri wo ntabwo ukijijwe. Uyu mubiri ni icyitso cy'isi. Rero niyo mpamvu Imana itubwira ngo rwose ninde se wanesha iyi si? Nta numwe, kuko twese tuba muri iyi si twambaye umubiri. Uyu mubiri wacu nakubwiye ngo nukuri ko Imana ndakora, uyu mubiri ntabwo ukijijwe, uyu ntabwo ukijijwe. Haleluya, haleluya. Ese ashimwe cyane. Turashima Imana kubw'uyu mwanya nanone, turashima ubuntu bwayo n'imbabazi zayo. Ijambo ry'Imana ravuga ngo abahumeka bose, nimba uhumeka ukwiriye gushima Imana. Bivuze ngo abahumeka bose mu by'ukuri bafite icyo gushima Imana. Rero uko bimeze kose ntiwemerere ibikuzengurutse wenda n'ibyo wifuza kugeraho utari wagera ngo bikwibagize ko uracyahumeka. Kuba ugihumeka uracyari umukandida w'ibyiza. Kuba ugihumeka Imana ntirarangizanya nawe. Kuba ugihumeka ukwiriye gushima Imana. Rero turashima Imana kubw'uyu mwanya, n'amahirwe n'umugisha tugiriwe kugira ngo tubone umwanya wo gusangira nawe ijambo ry'Imana. Twizeye neza tudashidikanya ko umugambi w'Imana ku buzima bwawe, iby'Imana ikutekerezaho ni ibyiza pe. Nubwo wenda wowe wakwireba ntubibone, nubwo wenda n'abandi bakureba bakagusuzugura bakakumvisha ko nta kiri imbere yawe, ndaguhamiriza neza uyu mwanya ko ejo hawe ni heza. Ntabwo rwose hasa n'ahatambutse. Ejo hawe ni heza. Icyo Imana ikwibwiraho ni cyiza. Imigambi gufiteho ni myiza, ndetse nta n'uwayivuga ngo ayirangize. N'uwashaka kuyitekereza no kuyibara ntiyayimarayo, ntiyayirangiza, kuko Imana yakumenye utari waba urusoro mu nda yawe wakubyaye. Iyo Mana kutayizera kwawe no kwihemukira, kuko yakumenye n'abakubyaye batarakumenya. Buriya uwakubyaye twemera ko rwose ari wowe ukuzi, niwe wakureze abana nawe kugeza igihe runaka, ariko Imana yo yakumenye atari yakubyara, niko ivuga. Rero iyo Mana ifite n'ibyo yagambiriye ku buzima bwawe. Ndagusabira kugira ngo umenye neza uburyo ubyitwaramo, kugira ubigenderemo. Biragusaba ko wemeranya nayo ugakira Kristo Yesu, kubera ko nibwo uhuza n'Imana, maze ukabona kugendera muri ibyo Imana yaguteganirije. Reka dusenga Imana mbere ko dusangira ijambo ryayo. Uwiteka Mana y'agakiza kacu, turashima izina ryawe, turashima kwera kwawe no kugira neza kwawe. Ubu ni ubuntu budasanzwe Mwami, kuduha amahirwe yo kumva ijambo ryawe, ndetse natwe kuduha amahirwe kugira ngo tuvuge ijambo ryawe. Icyubahiro cyose reka kikugarukire muri iri jambo tugiye kuganirira aha hantu. Buri muntu wese aho ari buhurire n'iri jambo, ibyo ari kunyuramo byose nta na kimwe utareba. Reka umugirire neza aho agutegereje, ubutsinzi agutegerejeho ubumuheshe. Mwami Yesu Mana y'agakiza kacu, reka ubwiza bwawe no gukora kwawe bisage buri muntu wese aho ari, kuko uri Imana yo kwizerwa. Reka utugirire neza muri uyu mwanya Mwami, mu izina rya Yesu, amen. Ndagira ngo dusangire ijambo ry'Imana. Tubona mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cyawo cya 5 kuva ku murongo waho wa mbere kugeza ku murongo wa 5. Aravuga ngo uwizeye wese yuko Yesu ari Kristo niwe wabyawe n'Imana, kandi ukunda wese yabyaye akunda n'uwabyawe nayo. Kuvuga ukunda Imana wese ntago yaba udakunda Kristo. Iki nicyo kitumenyesha ko dukunda abana b'Imana, nuko dukunda Imana tugakurikiza amategeko yayo. Umurongo wa 3, kuko gukunda Imana ari uko twitondera amategeko yayo, kandi amategeko yayo ntarushya, kuko icyabyawe n'Imana cyose kinesha iby'isi. Haleluya. Kandi amategeko y'Imana, iby'Imana igusaba ntabwo birushya, kuko wabyawe n'Imana wese anesha iby'isi. Kandi uku niko kunesha kwanesheje iby'isi, n'ukwizera kwacu. Ninde unesha iby'isi keretse uwizera yuko Yesu ari umwana w'Imana? Haleluya. Uwizera yuko Yesu ari umwana w'Imana, uwo wenyine niwe bishobokera kuba yanesha isi. Uwo wenyine niwe bishobokera ko isi yayihangara. Uwo wenyine niwe wahinyuza isi, nubwo isi ikwereka ubundi buryo bundi wakabayeho, ubundi buryo bundi wagatwaye mu buzima, ariko ukibunesha, ikinesha ubwo buryo bundi isi kuzanira rwose n'ukwizera kwacu. Twizera umwana w'Imana Yesu Kristo wabayeho kuri isi, akayigendaho, akayikoreramo umurimo w'Imana, akayibamo abana n'abantu, agendera mu bantu, bakamuhinduka umunsi umwe, agakomeza kuwo yari yizeye, yari we data natwe duhamagariwe kwizera, atigeze na rimwe yemeranya n'iko isi yifashe cyangwa se n'uko isi yamufashe muri icyo gihe. Rero Imana ikatwizeza ngo natwe
intsinzi yacu hejuru y'iby'isi ituzanira. Isi iduha iki? Isi ituzanira irari ry'amaso yacu. Urareba ibyiza, urareba iby'amaso akubwira ko ari byiza ukabirarikira, ukareba umubiri wawe ukararikira, umubiri wawe ukagira irari ryawo muri wo, ndetse n'ubwibone bw'ubuzima. Ibyo nibyo isi ituzanira. Ibyo byose isi ifite kuduhereza bisa naho biduprovoka, kuko muri twebwe narababwiye ubushize ko umuntu nubwo akizwa, akizwa umwuka we, ubugingo bwe bukabutangiriye aho ngaho, urugendo rwo kugenda ruhindurwa mu mitekerereze, bwakira ijambo ry'Imana, bugahinduka bijyanye n'ikigero bwiyemeje gushyira mu bikorwa kwa kumvira rya jambo ry'Imana. Ariko uyu mubiri wo ntabwo ukijijwe. Uyu mubiri ni icyitso cy'isi. Rero niyo mpamvu Imana itubwira ngo rwose ninde se wanesha iyi si? Nta n'umwe, kuko twese tuba muri iyi si twambaye umubiri. Uyu mubiri wacu nakubwiye ngo nukuri ko Imana ndakora, uyu mubiri ntabwo ukijijwe. Uyu ntabwo ukijijwe, uzakizwa Yesu nagaruka tukambika undi mubiri mushya. Utari wakizwa, uyu mubiri ni icyitso cy'isi. Uyu mubiri isi irakwereka ibintu amaso yabibona ugashiduka ni kubera ibyo wabonye. Uyu mubiri wambaye muri wo ufite irari ryawo, ry'ibyo wararikira bindi utemerewe cyangwa se bitari n'ibyawe, ariko umubiri wawe ukakwereka ko wakabigezeho cyangwa se wakabisingiriye. Uyu mubiri nta cyiza utuzanira, ahubwo ni icyitso cy'isi. Rero isi kugira ngo uyineshe, dore uko ijambo ry'Imana rivuga, ninde wanesha isi uretse uwabyawe n'Imana? Kuko kubyarwa n'Imana, ibyo ngibyo uwabyawe n'Imana akunda Imana, nayikunda uwo nguwo bizagaragarira mu buryo yumvira amategeko yayo, uburyo yumvira ijambo ryayo, uburyo ijambo ry'Imana atari ijambo wumva mu kanwa ka pasiteri, atari ijambo usoma muri Bibiliya ngo bire yawe isi aho ngaho. Iri jambo ry'Imana rigomba kuba ubuzima bwawe, uri mu kazi aho wirirwa, uri ku masomo aho wigira, uri mu bucuruzi bwawe aho ukorera, ibyo ukora byose iri jambo ry'Imana kubizeye Yesu Kristo bose mumenye neza ngo iri jambo rirakureba. Ibyo ukora, inzira zawe ugenderamo, yewe nta nubwo dukeneye kumenya ibyo wagiyemo, wowe ubwawe n'Imana murabizi. Ibyo uri kunyuramo mu nzira zawe ese byemeranya n'Imana? Kuko Imana iragusaba ngo wumvire ijambo ry'Imana, ndetse ikavuga ngo dore ko kumvira ijambo ry'Imana ntabwo ari ibiremereye, ntabwo ari ibintu bigoranye, kuko gukunda Imana nuko twitondera amategeko yayo. Kandi amategeko yayo ntarushya, kuko impamvu atarushya si ikindi, rwose ntabwo arushya kubera ko si imbaraga zawe bigusaba ko ukomera kuwo wizeye. Uwo wizeye ni Yesu Kristo. Kumwizera bimuhesha uburenganzira bwo kuzagatura muri wowe, waturisha akanwa kawe ko wemeye ko aba umwami w'ubugingo bwawe, akakugira umwana w'Imana. Ndetse kubera ko uri umwana w'Imana, ibyo akabikoroherezamo, akagufasha ku buryo wumvira amategeko y'Imana. Ariko bigusaba kugira umwanya w'ijambo ry'Imana, bigusaba kugira umwanya wo gusoma ijambo ry'Imana, kugira ngo naho umubiri waguteshutsa cyangwa se naho isi yagukurura ku kindi, umutima wawe ukwibutse ijambo ry'Imana wasomye. None se uzabaho udasoma ijambo ry'Imana, uzabaho utumva na hamwe ijambo ry'Imana riri kwigishwa, ugira ngo umutima wawe uzamenye iki ijambo ry'Imana rikubwira. Uzashiduka isi yagutwaye ku ruhande rwabo, kugira ngo wowe utigere unamenya, kuko utigeze unaha umwanya ijambo ry'Imana. Ariko Imana ikavuga ngo dore iyi niyo ntsinzi, uku niko kunesha isi. Nta wundi wayinesha, nta n'undi wazigera yinesha uretse uwizeye umwana w'Imana, uretse uwo nguwo ushobozwa kumvira ijambo ry'Imana akarishyira mu bikorwa, kuko nawe si imbaraga ze, ahubwo ikimushoboza ni wa mwuka w'Imana, wa mwuka wa Kristo. Umwuka wera niwe mufasha twasigiwe na Yesu Kristo ubwo yarasubira mu ijuru. Aravuga ngo ntabwo nzabasiga gutyo, ndabohereza umwuka wera. Uwo ni abashyikiraho, nashyika azabashoboza, azabaha imbaraga, azabakomeza mu byabagerageza byose, azabamenyesha ukuri kose, ndetse azajya yenda n'ibyenda kuba abibamenyesha. Uwo nguwo niwe udushoboza kumvira ijambo ry'Imana, ndetse uwo nguwo niwe utumenyesha ahangaha ngo ibi ntabwo bivuye ku Mana, ibi birava mu isi, ibi n'imigendere y'isi ntabwo ari iyanjye. Rero ijambo ry'Imana riravuga ngo rwose kunesha isi bishoborwa gusa n'uwabyawe n'Imana, kuko wabyawe n'Imana, uwo nguwo kwizera kwe muri Kristo niyo ntsinzi afite hejuru y'isi. Isi ikakubwira ngo kora gutya, wowe ukabwira ko none njyewe ndi umwana w'Imana. Mwisi bakabwira ngo dore ngibi turasohokana, ni boss. Ni urugero, boss akabwira ngo turi gusohokane, hanyuma promotion nta kibazo, ubutaha nawe uzasohoka wabonye promotion. Iyo ni isi. Isi ikora si ikindi, ikora gusa kugira ngo ihinyuze ijambo ry'Imana, ihinyuze inzira z'Imana, ikwereke ko ibyo bavuga barokora ibyo n'ibyo barivugisha, ariko nta murokora uhari. Nawe ukabimara nk'icyumweru bitekerezaho ureba movement na interaction ziri hagati yawe na boss, ukazashiduka utangiye kugenda ku ruhande rw'isi. Iyo ni isi niko ikora.
irahinyuza inzira z'Imana. Dore rero kuri ijambo ry'Imana rivuga dore kuko gukunda Imana nuko no kwitondera amategeko yayo, kandi amategeko yayo nta rushya, kuko icyabyawe n'Imana cyose kinesha iby'isi. Uwavutse ku Mana wese ndakumenyesha ko ntawe uvuka ku Mana kubera se ari umuntu w'Imana. Imana nta buzukuru igira. Imana ni Imana umubyeyi, data nanjye nkaba umwana. Ni Imana igukeneye wowe, ariko ikubyara iyo wakira Yesu Kristo, ikubyara iyo wemeye ko Yesu Kristo azagatura muri wowe. Rero uwo nguwo wabyawe n'Imana niwe wenyine ufite uburyo bwamuhesha kunesha isi. Udafite Yesu Kristo ntibigukundira ko wanesha isi. Rero uko kwizera Yesu Kristo niko kugufungura amaso ukamenya ngo uyu ni umutego w'isi, iyi ni imigenzereze y'isi. Ntago wowe wemerewe kubona promotion kubera ko wasambanye, ntago wowe wemerewe kwiyandarika mu isi cyangwa se mu nzira z'isi kugira ngo umere nk'abandi, kugira ngo ugere ku ntego zawe. Ntacyo byakumarira. Yesu yabwiye abantu rimwe arabwira ariko se umuntu byamumarira iki? Iyi si yose aramutse yigaruriye akayihinduriye ariko agatakaza ubugingo bwe, byamumarira iki? Shuti zanjye ndakwibutsa ko iminsi dufite hano kuri iyi si ni mike, irabaze, ndetse Yesu ari hafi kugaruka. Umwiteguye ute? Umwiteguye ute? Rekeraho kwegira icyo witwaza. Nimba waraguye warasubiye inyuma, haguruka. Imbabazi z'Imana n'ubuntu bw'Imana buracyahari, ntabwo Imana irarangiza rwose. Haguruka wongere ushyiremo imbaraga, uhagarare ukomere kuwo wizeye, kuko iyo niyo ntsinzi yacu. Ntabwo turabakubitwa ngo turyame, ahubwo turabahaguruka, kuko isi uwayinesheje ni Yesu Kristo, kandi aracyayifiteho ubutware kuba mwemerera, kuba mukomeraho hamwe n'ibihe bitandukanye twaba turi kunyuramo. Rero ndasaba Imana kugira ngo rwose we kugira ngo byarangiye cyangwa se ntago bishoboka, ni wowe Imana itegereje ko uhagarara mu mbaraga, kuko iyi si ntago uzayibamo kubera ko wemeranije nayo. Wibamo ukayibamo kubera ko Yesu Kristo yikurindiriyemo, kandi ni uguha imbaraga. Ariko ntiwegere uteshuka ku murongo w'ijambo ry'Imana w'icyo wizeye, kuko kwizera kwacu niko konyine kushobora kunesha iyi si. Imana igumugisha aho uri, Imana igukomeze kandi ikugirira ubuntu kugira ngo inzira z'Imana zikomeje kuba kure, maze dukomeze muri uru rugendo. Reka dusenge Imana. Uwiteka Mana y'agakiza kacu, turagushimira ubuntu bwawe n'imbabazi zawe. Turashima kuri Imana yo kwizerwa. Urakoze kubw'ijambo ryawe Mwami. Iyi niyo ntsinzi dufite hejuru y'isi, no kwizera kwacu muri Yesu Kristo. Mwami, aho buri muntu wese uhuye n'iri jambo ari mu byo ari kunyuramo, Mwami, n'urugendo mwagendanye, aho yateshutse muri iyi minsi yaracitse intege, ndasaba ubuntu bwawe budasanzwe kugira ngo wongere umugenderere, wongere umusukire imbaraga zawe, umusure muri ibi bihe, muri iyi minsi, kugira ngo Mwami wiheshe icyubahiro mu buzima bwe, hamwe n'ibyo ari kunyuramo bimuhinyije by'uburyo bwinshi, hamwe n'isi iduhiga ishaka kutuvana ku murongo wawe. Mwami Yesu, turasabye kugira ngo ubane natwe, utwambike imbaraga zawe, maze uhabwe icyubahiro ndetse n'intsinzi yawe igaragarire buri wese, kuko uri Imana yo kwizerwa. Wararahiye uvuga kutazadusiga, kutazaduhana. Reka n'uyu mwanya bigaragare, ndetse icyubahiro cyose kigarukire Mwami, mu izina rya Yesu Kristo, amen.